guys, nitwa MD. Ubu ngubu murayibona nicaye mu bumwe coffee ahantu turi. Ndi umubarista, kirusheho ndi n'umuhanzi abantu bakunda kunkurikirana MD. Ndirimba indirimbo zihimbaza Imana ariko mu njyana ya hip hop. Ariko uyu munsi turi hano mu bumwe coffee, ngiye kubereka ikintu gikorerwa mu bumwe coffee. Muri kumvamo ijambo coffee ariko ntabwo muzi uburyo tugiye kubikora. Rero hari type zitandukanye za coffee, ariko uyu munsi ndababwira icyo bita cappuccino ndetse na espresso. Hari abantu benshi bakunda izi kawa. Ni ikawa dukora hano i Masaka, hano turi i Masaka. Impamvu nahisemo izo kawa nizo abantu bakunda kunywa baza hano ninjira mu bumwe. Turashaka nkababwira ati hari ikawa zitandukanye, ariko kandi ati ndashaka numva ngo abantu bakunda cappuccino. Ndavuga ati rero cappuccino uyu munsi ngomba kwibereka uburyo bayikora n'uburyo turaza no kuyinywa, twumve kunywa, tunabereke ukuntu bimera. Ndetse n'abakunda espresso nayo baraza kuyibona, ndetse turababwiye n'uburyo zikora n'umumaro w'iyo kawa. Ya turaje tubigenze neza, rero tubereke uburyo turava kuri kimwe tujya ku kindi gake, ubundi dukurikirane mu nkurikirane neza, ubundi tugendane neza. Murakoze cyane. Nk'uko nabibabwiye murabona ko tugeze rero aho ikawa ikorerwa. Ntabwo tubwi ikawa dukora ntabwo ari ya kawa duteka mu isafuriya, kuko hari uburyo bwinshi bwo gukora ikawa, ariko hari ubundi buryo bugezweho kandi bwizewe butuma ukora ikawa nziza kandi iryoshye. Ariko byose bisaba kuba ufite imashini ariyo bita espresso machine. Niyi ngiyi murayibona, ifite ni espresso machine, ifite steamer imwe murayibona, ariko ni imashini ikora ikawa mu buryo bwizewe kandi busobanutse, ku buryo buri muntu wese uyinyweye avuga ati wow, nyweye ikawa nziza cyane. Murayibona hariho udukoresho dutandukanye dukoreshwa. Iki gikoresho murakibona, iki nicyo dushyiramo ikawa, kiba cyita pincha, icyo cyita pita frita. Iki ngiki kiba cyita pincha, nicyo dushyiramo amata kugira ngo ubashe kuba washyushya amata cyangwa se wakora fomu icyo ushaka gukora ikawa. Ehe, iyo umaze gushyiramo ikawa ishyiramo hano, ariko ubu ntabwo turatangira. Aha, hano hari imashini. Iyi ni imashini nziza cyane, ni imashini isya ikawa. Urabona harimo imbuto. Twe dukora ikawa yizewe yitwa Ubumwe Coffee. Ni ikawa nziza cyane iryoshye, ndakurarikiye kugira ngo uze uyunyweho wumve ukuntu imeze. Ni ikawa unywa ukumva wa kumenya ko cappuccino uburyo imera. Udukurikirane ubundi dukomeze dukore ikawa nziza cyane kandi ituryohere. Murakoze cyane. Ya murakoze cyane, mubonye ko tumaze gukora cappuccino. Ni ikawa iryoha cyane kandi ni ikawa umukumva wow. Turagarutse rero tujye gukora indi bita espresso. Ni ikawa ndayigutuye. Nimba ushaka kumva ikawa y'Ubumwe Coffee, uzaze tuyigukorere uyumve. Ni ikawa unywa amavunane, ibibazo byose bigashira muri wowe, ukagira imbaraga. Iyo umaze kwinywa ushobora gukubitana n'imbogo umutwe, imbogo ikwikubita hasi wowe ugakomeza ukagenda. Ndayigutuye, ni ikawa nziza cyane kandi ifitera imbaraga mu buzima bwawe. Reka tuyikore. Thank you.
kare. Guys rero tumaze gukora coffee ngira mwayibonye twakoze type ebyiri twakoze cappuccino dukora na espresso murayibona nange nahise nkwaka ka espresso kugira nkomeze ngira imbaraga rero hano hano twicaye bahita mu bumwe coffee nimba ukeneye kuza ngira hano muri Masaka mu Biryogo urabona icyapa cyanditse bumwe coffee uze tuguhe ikawa iryoshye cyane ikawa y'u Rwanda ni ahantu ugira ukicara ukanywa ikawa ukumva uguwe neza dufite library urazi ugasoma ibitabo ni ku buntu nta kibazo urazi ukareba view ya hano harimo ati zitandukanye ibi bintu byose mwabonye hano hantu nta handi hantu n'abandi bantu babidukoreye nitwe twabikoze mpamorana n'umudamu wanjye ni umudamu nkunda cyane nawe ni umu art nawe azi gukora coffee nawe ni barista mu by'ukuri dukore hano i Masaka nimba wifuza kugira ngo nawe umwaga kofi keza ubumwe kofi tumuha ikaze uze tugukorere ikawa nziza cyane kandi izakuryohera.